n'abanyarwanda ariko bataye umuco yego umuco wo ntago biragoye kuvuga ngo baracitse ahubwo razimira kona kabombo bakanyunguta rwose woshya ari inkono y'itabi wa muco ntawo bukirimo ntabwo bukirimo na discipline ntekeza ko nabanyirayo ngira ngo bajya bikora ariko nta discipline irimo ngo ikaze ukurikiye Bakunda TV ni umwanya mwiza tugizeho kugira ngo tuganire kuri byinshi bitandukanye cyane cyane ku muco niwo turi buze kwibandaho uyu munsi ngize uri kumva kuri mikoro n'uri kureba turatandukanye ngewe nitwa Moses Value ariko uyu mugabo turi kumwe n'umugabo ukunda umuco n'ururimi cyane kandi ubiharanira aba agamije no kubisigasira rero twiyemeje uyu munsi kubana nawe yatwibwira imbere ya kamera. Urakoze Moses, ngewe nitwa Bakunda Andrew nkaba nkunda umuco kubivuga yego kandi ubu ntageze umuco sinzi aho wabujya yego kuko umuco ni wowe wakiyemo ubuzima bwa buri wese tugenderaho uratuyobora ubundi yego nakoze cyane. Ikaze Andrew, ikaze rero kuri channel yacu Bakunda TV. Tuzajya turabana mu biganiro byinshi bitandukanye. Icyatumye gutumira uyu munsi ku muntu dukurikiye none aha uyu mugabo rwose ngewe ku giti cyanjye yarancarenginze nimba ariko nabyita ko kantu nongeyemo ashobora no kuza kunkosora ubu ngubu ashobora no kuza kunsanga inyuma ya kamera kambwira atako kantu ushizemo rwose nk'umuntu ukunda umuco ndumva bihabanye. Umuco yahoza ambwira ko umuco mu biganiro biri inyuma ya kamera anacyo cyatumye kugira ngo tubane ubu none aha yahoza ambwira ko umuco n'ururimi bitandukanye ariko ubundi mbere y'ibyo byose ngewe najyaga mbyitiranya banza umbwire se Andrew wasobanurira abadukurikiye umuco niki. Urakoze cyane Moses. Buriya umuco ugizwe n'ibintu bitatu. Icya mbere umuco ugizwe n'imigirire yego. Icya kabiri umuco ugizwe n'imigenzereze ubundi umuco ugizwe imigirire imigenzo n'imigenzereze. Imigirire imigenzo n'imigenzereze yego. Iyo bihuje byose bibyara umuco yego. Unyemerere tugiye kugenda tunyura kuri buri kimwe ariko tuzabona n'umwanya wo kubiganira mu buryo burambuye ingingo imwe ku yindi. Ese tuhereye ku migirire tubwire imigirire watanga uruhe rugero ku migirire? Imigirire ni ubuzima bwa buri munsi nibyo dukora tugitwaramo mu buryo dukora byose haba harimo imigirire ari buze kozamo za kirazira yego. Habyo nibutinye ko kuba nakora hari n'ibyo ngomba gukora yego. aho rero imigirire izira kagwe nk'urugero ruto cyane rutagoranye yego. iyo uvuze ngo tugira imisango yego. buri imisango tugiramo ubukwe yego. ariko tujya n'ibyago hakabamo gushyingura cyangwa guherekeza iwacu mu cyubahiro yego. biriya ni batandukanye. Harimo imihango iri mu migirire yego ariko harimo imihango ikorwa duherekeza umuntu kuko ntago hariho n'imisango yego y'ubukwe ni ibintu bingahe bibiri bitandukanye. Ntago waba ufite mikoro uri imbere y'abantu uyoboye ubukwe yego ngo wajye kurikira rero ngo umuhango wo kuvugira inka n'uzumva abivuga uzamenye ko yavuze amafuti. Buriya ntago mu bukwe habamo umuhango. Mu bukwe habamo imisango. Umusango n'imihango nibyo bitandukanye. Imisango ntago ari umusango. Imisango urakoze cyane. Cyangwa se baye numwe ariko ubundi ni imisango. Ntago tuyipfobya. Ni imisango muri rusange. Ubu nuvuga ngo ijya mu bwinshi ku bantu bakurikira n'abadukurikiye bato cyangwa n'abandi badasobanukiwe cyane cyatwaturutse n'impande burya igihugu cyacu gituwemo n'urujya rw'abaza n'abantu n'urujya wankosora urujya n'uruza urakoze cyane. Urujya n'uruza rw'abantu baturutse impande n'impande mu bihugu bitandukanye ndetse dufite n'umuco mwiza wo kwakira abantu baturutse hirya no hino abashya abanyarwanda n'abanyamahanga. Tukagira rero ururimi rusa nkaho ruvangiye. Oya ntabwo tugiye mu ruvangiye. Tugira ururimi rumwe nk'abanyarwanda rw'ikinyarwanda. Impamvu rero bivuze gutyo nuko tugira abantu benshi batugana baturutse impande n'impande. Ushobora kuvuga nk'ijambo ugashyiramo so
ariko abantu kutugana ntibisobanura ko tuvana muri rurimi rwacu oya ahubwo niba muvugana nimuvugane mu rurimi rukamufasha urugero tugira indimi bisa nko ziduhuza n'abantu harimo icyongereza igiswahili harimo igifaransa akenshi nizo dukunze gukoresha mu Rwanda zivuga ukwazo ariko nujya kuri rurimi rwawe uruvuge uko ruri gusa uvuge neza ajya bitwaye kanga urugero ujya mu bindi bihugu duturanye ahangaha ugenda kure cyane yego ururimi rwawe ururimi rwawe ikibazo ni ko dufite akajagari kacu sinzi ukuntu kazakemuka ariko ubundi minisiteri ibishinzwe ibifite mu nshingano dufite n'ikigo gishinzwe umuco n'ururimi bagombye kugira ikintu bakora gusa njye mbona ku bwanjye mbona nta gihoro kugira ngo hagire igihinduka ariko ubundi ururimi rwacu ni rwiza kandi ururimi rumwe ntabwo ari indimi nyinshi yego murakoze Andrew urakoze utangiye rwose no kubijyamo neza cyane kuko hari uri munganisha nanjye mu buryo najyaga nkora amakosa atandukanye ariko hoze utubwira ati umuco ugizwe n'imigi maze kosore naho ngaho nikosa si Kinyarwanda ikosa si Kinyarwanda mugiye ko benshi bazwi ikosa ari Kinyarwanda ikosa ni ifuti ikosa ni Kiswahili ni makosa kosa nuvuga ngo hari n'abantu benshi b'abayobozi batandukanye kunze gukoresha iryo jambo mu mivugire ese speech ni iki mu Kinyarwanda Imbwirwaruhame ni wabivuze urakoze cyane harya kajya katwisoba nkatwe nk'urubyiruko ugasanga tuvanzemo ariko si ikibazo cy'uko abantu bitabagora bitewe n'amateka yacu ariko rimwe na rimwe nuko usanga abantu bafite mu nshingano bagombye kuba ari bo babungabunga uwo muco cyangwa aribo bagombye kuba bagira kugorora abakiri bato kugira ngo bagaruke aribo bajyamo hari kugira ngo wa muco wacu n'ururimi rwacu ndetse urambe usigasira buriya umuco n'ururimi ruratandukanye yego niho nashaka kwitsa nanjye ku magambo watubwiye asobanura umuco wayagize mu bice bitatu ariko yongeraho n'ikindi gice cya kane cy'ururimi uduhereye ku migirire uzanyemo ubukwe wanyibutsa no gushyingura ubivuzemo mu ngero z'imigirire ariko se imigenzereze ko nayo bavuze ko ari ijambo rigize umuco mvugo navuze nuko nagiye nanyese nko bivanzemo gakeya imigirire imigenzo n'imigenzereze imigirire imigenzo n'imigenzereze nibyo bibyaye ijambo rimwe umuco reka ngo urugero imigenzo ni ibintu bikorwa hagendeye ku mateka bisa nkaho ari nk'ihame burya n'abandi barabigira reka ngo nk'urugero rwa hafi uzajya mu rusengero rwa Kiliziya Gatolika iyo binjiyemo ifata bekora gahanga uriya ni umugenzo yego imigenzo ni nk'ibintu nakwita by'amahame biba biri aho ngaho ugomba gukoresha kugira ngo cya kintu ukinjiremo mu buryo bwiza unanze urugero ruto cyane ku bintu bya Kiliziya Gatolika n'abandi uzarebe hari abantu bajya badakoze ugahanga ngo kuri ikimenyetso cy'umusaraba yego urabibona atanakozeho uriya ni umugenzo none umugenzo mu Kinyarwanda rero bagitwita umugenzo wenda bafite ukuntu babitaho mu buryo bw'iyobokamana ikizungu ariko ni imigenzo nese kubatiza ni umugenzo ni umugenzo wakozwe wo kubatiza yego inindamukanyo yaza mu migenzo hari ukuntu umuntu atanga peace mu biri bigezweho izo ntoki ebyiri wenda zine ebyiri ushyira mu kirere hari n'igihugu kimwe nanjye nzi ko iyo utanze igikumwe uzamuye uba uhakanye kandi twe tuzi ko kuzamura ikiganza kuzamura igikumwe wafunze intoki zombi uvuze yego ndemeye hari n'abandi babikoresha batega moto n'imodoka ku muhanda ibi rero bitumye nanjye nibaza kuri icyo kintu urabifata mu migirire cyangwa mu migenzo reka ngo urugero umuco wa Kinyarwanda iyo hagize nk'umubyeyi witabye Imana abantu twese tuherekeza tugashyingura umuryango inshuti abavandimwe no gusezera kumusezera aho sibyo burya no gushyingura nabyo ntabwo bivugitse mu buryo bwuzuye ni uguhamba
guhamba rero iyo uvuze kubera ko abantu bagiye bimura haje bakamara kizungu kimuzanye ibintu ubundi gushyingura urugero abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi yego baratora bashyingura baruhukiye mu mahoro uzi impamvu imibiri yabo tuhatwara mu rwibutso icyo cyose ugiye gushyira ahantu ho kuzongera ukabona n'amaso yacyo kwibutsa ikintu runaka yego icyo baragishyingura ubwo bushyingura bashyingura impapuro bashyingura babika ahantu runaka bashyingura inshyimbo urayizi za nkoni z'abasaza bitwaza twishyimbo ibyo barabishyingura ariko umuntu wapfuye usanzwe tugiye rusororo ubundi mu kinyarwanda cyuzuye baba bagiye kumuhamba ariko kubera yuko ko bivugitse nabi ntabwo bivugitse nabi biterwa n'igihe watangiye kubivuga no kubyumvira kubera yuko iyobokamana ishingiye ku madini na Bibiliya n'ibindi bisa nabyo bo bagira ubwoba imana yabo isa nkaho nta mbaraga igira bagira ubwoba noneho kugira ubwoba bakabyita gushyingura kuko bavuga yuko tuzongera tukabonana tuzongera tukabonana ikindi gihe reka tumushyingure ko tuzongera tukabonana ariko mu kinyarwanda cyo hambere ni uguhamba niho haturutse ya mvugo yo gutukana ngo kagire gutyo wabyumvise ariko buriya rero ntange mba numva bivugitse nabi nk'ukuntu umuntu avuga ngo nyoko ngo isiko nkumva dadi cyangwa se nkumva papa ibyo ni ukuri ndagira papa warahari ibyo nyine umuntu yukoresha nyine amaze kurindagira gusa umuco wa rubirute kuki uva ku rurimi rw'amahanga ariko rwiza ubu nje nko kubaza ngo isore hehe uva ari bibi ubwo mvuze ngo papa simvuge ngo isiko nabanisha umuco cyangwa nabanisha ururimi abanisha ururimi ururimi ruhuraye n'umuco rero igihugu cyose kigira umuco tujyana ururimi ariko nko mubizi twebwe ngira ngo n'abarundi sinzi niba ikindi gihugu ngira ngo ariko ibihugu byinshi usanga bafite indimi zitandukanye yego twebwe tugira amahirwe ko tugira ururimi rumwe tugira n'umuco twebwe tugira amahirwe ko umuco wacu hafi ya wose urasa usanga rimwe na rimwe wenda nko mu karere runaka ufite umwihariko mutoya cyane ariko ibyinshi turabisangira birasa abandi busanga batanahuza burundu kenshi batanahuza usanga nk'igihugu kimwe gifite nk'indimi nka 30 na zingahe 50 n'izindi 20 10 se ariko umukwitsa aho ngaho rero nanjye usanga ari indimi zabo ziratandukanye reka ngo urugero dufate nk'igihugu cy'abaturanyi hakurya hanga muri Uganda bagiye indimi niba zisaganya ngo 30 yego nguciye mu ijambo turetse guhita twihuta cyane n'ubundi turagaruka urambwira n'ubundi nta kibazo twahoze tuvuga ku bintu bitatu bigize umuco twamaze kumva imigirire niyo wadusobanuriye ku muntu wakurikiye ariko imigenzo nayo wayitubwiyeho mu buryo bumwe ese imigenzereze yo ni iki kuvuze ko nayo isobanuye umuco hari imigenzereze rero navuze yuko umuco ugizwe n'ibintu bitatu imigirire imigenzo n'imigenzereze yego imigenzo wayitubwiye ariko imigenzo ntabwo ujya kure imigenzereze yego ahubwo imigenzereze yashimangira ya migenzo yego sibyo uburyo itwara ibintu bivuge mu kinyarwanda cyoroheje ushaka kumva uburyo itwaramwe ibintu yego ariko nyamuneka batwumva ntimwumve ko twaramo bya bintu by'imigenzo ntimwumve ko ari uguterura injerekani ngo ndayijyanye mu ntoki cyangwa ngo ntwaye ibintu mu modoka uburyo utwaramo ibintu utwaramo ibintu bya imigenzo yego mperutse kujya mu bukwe umwaka ushize ubanjije ushize Kicukiro ahantu ese ubukwe bujya mu bwinshi ubukwe ko mperuka guhura n'umukameramani mugenzi wanjye hafi akambwira ati ubu mfite amakwe nk'atanu uyu munsi wavuze amakwe yarayobye urakoze wakomeza waba utangiye gutukana kuko ejo rega abantu bajya menya ko ari abantu ntabwo ari imbwa nizo zijya mu igobe zikagira ibintu byinshi none se naho turuka ubu amakwe ushatse kuvuga ko ari amakwe ntabwo abaho amakwe ni ihuriro ry'imbwa ahantu zihuriye se babyita igobi ni igobi ndetse ubihuje gute ubona ari nyinshi ubihuje gute ubona ari imbwa nyinshi
nta makwe menshi abaho. Wari umusaza wa Nkoso yabwiye ati amakwe ntayabaho ariko ntiyansobanuriye neza. Habaho ubukwe, nta manama abaho, habaho inama. Izo ni imvugo z'ikinyarwanda. Tuvuga ngo mu ururimi kugira ngo n'ikindi. Hari ibindi nkunda kumva abantu bavuga ngo ubusobanuro. Nta busobanuro bubaho. Nyamara habaho igisobanuro hakabaho n'ibisobanuro. Abavuga ubusobanuro ntabwo uza kubona ubwinshi n'ubuke bwabyo, kandi ibyo bijya bwinshi n'ubuke. Abantu badukurikiye nge baraza kumfasha. Ndimo ndabona usa nkaho uri buhuze ibintu bibiri nako bya bindi bitatu n'ururimi ruraza kwiyongera ngiye ku muco niko mbibona. Abakurikiye bakunda TV nona. Ururimi rwacu ruraduhuza. Yego. Kandi dufite umuco umwe. Ariko ururimi rukaduhuza. Ushaka kubyumva ko nabwo ari nk'umuco, ariko ururimi rwo ntabwo ujya mu muco. Kuko kangu urugero, umuntu ashobora kuba azi afite umuco wa Kinyarwanda wuzuye, agerageza kugira ubuzo biragoye. Kugerageza kuba mu muco Nyarwanda cyane. Yego. Ariko ugasanga ururimi rwe ntago bimeze neza. Noneho ugasanga undi ashaka kuvuga neza Ikinyarwanda, ariko umuco we nta kintu. Noneho wateye ubwoba. Aho rero ushaka kuza kubyumva neza. Yego. Reka nguhe nk'urugero nko ku mazina. Bitewe n'amateka yacu. Usanga abantu baragiye baba ahantu hatandukanye. Nibyo. Inyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, abantu impunzi zahunze 59 6 rimwe n'imyaka imeze gutyo. Yego. Batahuka baje usanga abantu babaye muri ko i Burundi no muri Kongo by'umwihariko aho mu miji. Yego. Bazi umuco kubyina n'ibindi. Yego. No kwivuga mu biki. None ugasanga tuvuge nk'abantu bakunze ko mu cy'abaturanyi cya Uganda. Yego. Na Tanzania. Bo ntago babigiraga cyane. Naho byarahabaga ariko bitari cyane. Wajye neza? Yego. Ugasanga noneho mu mivugire mu muco wundi usanzwe bo ababaye muri Uganda na Tanzania bakabigira cyane. Yego. Wajya ku mazina ugasanga bitwa bamwe Esige, bitwa Bakatushabe. Yego. Bitwa amazina y'abanyankore cyane na Yebare n'abahima. Noneho wagera ku Banyarwanda babaye muri Kongo, ugasanga ururimi rwarigobwe, nta Kinyarwanda na gike yifitiye. Yego. Ariko akuva amazina yabo. Sibyo? Ukuva afite amazina y'Abanyarwanda cyane kurusha. Tumwe mu duce two hano hafi njya. Ubwo ndugenda ngo uruto cyane. Umwe afite umuco buriya bayida abantu babaye Uganda cyane na Tanzania. Bagiye umuco cyane kurusha bindi. N'uyu munsi n'abakiriyo bahunze 19 genda babonye bwe n'ibyo gujye bihugu kabatuye nk'Abanyarwanda nk'Abagande cyangwa se Tanzania. Niyo munsi ugeze asanga umuco wabo ari Kinyarwanda mu bakera. Mu myaka za magana ashize. Uwo muco niwo ncakumye. Sibyo? None wagera ke uyu munsi ntanga bari mu Rwanda hanga usanga ariko bitabo ufite ariko turi mu gihugu. Kubera iki byacu byarivanze. Bo kenshi bari ahantu hamwe bari mu muco. Ariko bitewe n'ibintu ko bigenda bihinduka. Hari wari ugikomeza ugiye kudusobanurira ku migenzereze kuko uyu munsi ku bantu bakurikiye bakunda TV ntibagire ngo twagiye kure cyane y'ibyo turimo tuganiraho ari umuco. Turagira ngo tubanze tubisasire. Twese buri umwe agira uko atekereza ibintu uko agenda byumva. Yewe n'igitekerezo cyawe gishyira muri comment hasi hano, turaza kugisoma ubutaha mu kiganiro gikurikira. Tuzaba turi kumwe rwose, tuzasubiza bimwe mu bibazo mufite ndetse n'inyunganizi n'ibitekerezo. Nibakunda TV wibuke no gukora subscribe nyabuna, ariko mu Kinyarwanda tuzashakire subscribe icyo bisobanura. Tuzarishaka. Nanjye nakifashije niko umutonere mino afite umushingano. Kubera ko na YouTube yahoze hambere ngo tumenye ngo bakoreshaga Ikinyarwanda. Ntiyahozeho rwose. Yahozeho. Ariko ngo hahozeho Jambo. Hano Jambo yahoranye n'Imana. Ibyo reka mbe nkujyanye ku ruhande gatoya n'ibyo abakoroni. Yego. Icyo bita umuco rero. Urugeze ku migenzereze uratubwira utarano wigeze kwitabira ubukwe. Ariko nitabiriye ubukwe ahantu tuza haza
kugeza igihe cyo gutwikurura. Gutwikurura ni cyagiye usanga mu mahanga hari abandi batabigira. Gutwikurura ku muntu uri kutumva neza icyo bisobanuye n'iki wabisobanura nk'iki? Gutwikurura iyo ubukwe bubaye usibye ugiye umunsi tubikora umunsi umwe, kera byabaga mu bitandukanye. Rero ubundi kenshi ntabwo twikurura umugabo utararanye n'umugabo mu kinyarwanda nyirizina. Yego. Nabira dutwikurura umuntu uyu munsi atararanye n'umugabo, turabikora nibyo kugira ngo twihutishe igihe ko isi yirukanka. Yego. Ariko tugiye mu muco ntabwo ari byo. Ko ntabwo twikurura umugore utararanye n'umugabo. Nese nibyo bita umuhuro. Ubwo haba habaye umuhuro mwararanye. Umuhuro ubundi wabagaho mbere y'ubukwe, biri bucye akaba ubukwe. No haba umuhuro. Uyu munsi gene mu muhuro abantu bagiye guhura, bagiye gusanga ngo n'umusangiro, iki kinyarwanda kivugitse nabi. Ntabwo ngira umusangiro, abantu bagira ubusabane. Yego. Umuhuro rero nawo rero guhura tugiye mu nama, guhura ntabwo ngo tugiye mu muhuro. Oya. Tugiye guhura cyangwa tugiye mu nama, ariko umuhuro nyirizina wabaga mbere gatoya, mbere y'umunsi umwe ubukwe buri bubi. Ubwo bivuze ngo yabanzaga kumva uko bimeze nijoro. Noneho rero oya ubwo ntabwo babaga bararanye. Oya ntabwo ubwo navuze mbere y'ubukwe. Noneho ubukwe bwamara kuba nyuma y'ubukwe, ubu ntacagaho n'igihe bakajya gutwikurura. Ubwo uyu munsi turabikora kugira ngo umuntu, kuko ntabwo umuntu yaba afite akazi bamuhaye iminsi ine y'ubukwe, afitemo imisango myinshi ari bukore mu byerekanye n'ubukwe, kuko uruva gutwikurura mu guca mu irembo. Urugero uri gutanga ugerageza uruhuze. Yego. Ubwo rero nashaka no guhuza n'imigenzereze. Arega imigenzereze nkifata nk'ibintu biremereye. Yego. Iyo byose tuvuga birimo imigenzereze. Yego. N'uwinjira mu muco nyarwanda kuva mu kirazira niho ugenda ubisangamo neza. Turazira iki, tubabigenza bate? Reka fate urugero. Uramutse nsanze ukaminka, witubutse mu muraro. Yego. Sibyo? Muraro ni iki? Utubona ko ari ikibazo cy'umuntu afite. Sibyo? Sibyo? Yego. Umuco nyarwanda iyo bakaminka bayituruka iburyo bwayo. Buriya bayituruka ibumoso. Sibyo? Bayituruka iburyo bagakama. Nta uturuka ibumoso inka kama. Mu migirire yacu ntago dukama inka twitwitse inyuma kiye kugiye kugoba. Sibyo? Yego. Ubwo rero none yumva neza. Iyo ukoze ikintu mu migirire yacu habwe dukora dutya. Mu migirire yacu. Yego. Mu migenzereze yacu habwe dukora tubigeje dutya. Yego. Sibyo? Mu migenzereze mu migirire nayo ugasanga nayo hari imigirire yacu itandukanye n'iy'abandi bantu runaka. Nuvuga ngo dushobora nabikumvisha. Dushobora kuba duhuriye ku migirire ariko imigenzereze itandukanye. Urugero, ibihugu byose hafi yo ku isi yose, iyi si nzima turiho, hari igihe hose haba ubukwe. Yego. Ariko imigenzereze y'ubwo bukwe ntago ari imwe. N'imigirire yabyo ntago ari imwe. Nuvuga twene dutwikurura. Abandi badutwikurura. Niho nashingisha kubwira utaza kwinyubagiza. Yego. Nkube ko nagiye mu kwa Kicukiro. Yego. Igihe kiragera abantu bagiye gutwikurura. Yego. Abantu bazana Bibiliya. Abantu bazanye Bibiliya baravuga bati ntabwo ya magambo munyakoresha yo gutwikura ikinyarwanda. Yego. Tutakoresha y'Imana. Uziko buriya bakata umusatsi akarogatsi gato cyane, ariko kera bakataga nyine bakataga amasunzu, bakataka mu gatoya ubu ngubu nk'ikimenyetso. Ariko hari n'abadakata ariko banakanga amata bakagera amakomeza bavuga bakabereka ibishingiranwa, sibyo? Bazanye noneho mukagenda mukabwira abandi ibyo mwabonye nuko byagenze. Yego. Bo rero noneho rero bazanye Bibiliya. Yego. Banga ko abana banywa amata.
urumva neza mu migirire yacu yo gutwikurura ya migirire abana banywa amata yego kandi yagombye kuba ari umwana w'umuhungu n'uw'umukobwa bakiri batoya kuki banywa amata ubwabyo kizaba ikindi kiganiro yenda yego sibyo kuki banywa amata hari icyo bisobanuye yego ntabwo biriya bintu bikorwa gusa gutyo nkaho nta gisobanuro bifite yego barabyanga ariko ukabona ko umuryango mugari ntacyo biziho ni abantu batoya cyangwa se ni itsinda ritoya ry'umukobwa abiziranyeho n'abandi bantu bakeya bakabona ba nyina wabo ntibazi ibyo barimo bose bari abanyarwanda akabazo ngo aho nshyizeho akantu dukomeze ariko bataye umuco yego niyo bita guta umuco yego sibyo mu migirire yacu rero biba twikurura mu mujyi wo gutwikurura nayo ifite ibyiciro byayo kwikorwamo abana ngo amata yego sibyo nk'ikimenyetso cy'ubukungu kizaba ikindi kiganiro wenda mu buryo bwimbitse kubera ikiwe ari ikimenyetso cy'ubukungu barabyanga ubwo icyo gihe ntacyo wakora kuko iyi si ya none n'uburenganzira bw'umuntu burigendera yego ariko nk'umuntu wenda wari ushinzwe kugenda nkavuga nabonye ibi bagenze gutya ubisobanura ubutasi imbere y'umuryango mugari cyangwa imiryango yateranye urumva ko harimo ikibazo umuco wacitse rwose aho ngaho ntabwo yakurikije umuco yataye umuco twavuga kuwukurikiza cyane ukuwuca kuwuca ni ijambo wenda amagana ntabwo riremereye nabyita umuco wo ntabwo biragoye kuvuga ngo waracitse ahubwo urazimira umuco urazimira ushaka kuzimira muri make ushatse kubihuza na cya kinyarwanda twavuze ahabanza urashyingurwa umuco urazimira uba ushyinguye ahantu waba ushyize ahantu uzongera ukawubonera cyangwa mu gihe kizaza ariko wazimiye ushaka kugenda na burundu cyangwa se ukagenda ariko bikagenda bigenda buhoro buhoro umuco ukazimira tukiri ahangaha kuko n'ubundi twari turimo dusasira icyitwa umuco turimo tugitandukanya n'ururimi kubera ko mu biganiro bikurikira turaza kujya tugenda tureba kimwe ku kindi ubu bisa nkaho umuntu wese udukurikiye kuri Bakunda TV yumvisha aho tugana arimo arumva aho tugana ndetse n'ibiganiro byacu biri imbere tugiye kujya turebaho ijambo ku rindi cyangwa se akantu ku kandi kuri buri rugero ku migirire imigenzereze n'imigenzo ndetse tuzitsa imigirire asa ntabwo ujya bavuga bakana kagira imigirire ye yego ndabyumva cyane bivuze ngo afite ukuntu atwara ibintu bye urabyumva afite ukuntu atwaza ibintu runaka iyo niyo migirire tuzaza kwinjira no mu iyobokamana kuza imigenzereze ivuze imigenzereze bamwe bayifata nabi abantu bataye umuco bavuga ko tugiye mu bya kera ngo bafite n'ijambo ryo koza mu by'ubupagani ryabo noneho ugasanga yenda urugero iyo byose mu gitondo mu bantu mwararanye mu nzu babwira ngo iki mwaramutse yego ni mwaramutse yego iri imigenzereze ya kinyarwanda iri imigenzereze yego babwira umuzi mwaramutse kuko mwaranye mu nzu ariko ashaka kuba ndara mu kindi cyumba kandi niyo mwaranye ku buriri bumwe bari bimubwira aho nibyo rwose ese umuco uhuza gute na disipurine mu rurimi rw'amahanga rw'abazungu bavuga disipurine ariko ubundi disipurine ngufashije mu gusobanurira ni imyitwarire myiza yego imyitwarire myiza ihura he n'umuco birahura cyane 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 umuco wacu ho rwose umuco wacu wose uteganya kugira imyitwarire myiza aho niho haza za kirazira zacu tugira gutinya ikintu runaka yego umuzungu wigeze kubaza umutware w'ubusisi kwa Kigenza ngo ko muhora mutubwira ko mugira indangagaciro iwacu ukaba ntazo tugira muturusha kuba abantu bazima yego ubwo busisi aramureba aramuseka cyane ku kinyabupfura cyinshi bari abanyarwanda bagira ikinyabupfura yego aramubwira ati se
amusubiza iwanyu ntabwo mugira indangagaciro ndetse yakata ndaza tugira ati se warongora nyoko urumva narongora mama asi agacoze rezo nizi nawe barabigira ariko babigira batazi nyango uko batazi ubusobanuro bwacyo bivuze ngo indangagaciro zacu kirazira zacu ibihuje usanga bya bene bivuze byose y'umuco imigirire imigenzereze byose birimo uri muntu agira imigenzereze hari byo tinya kangwe nk'urugero uramutse ukubise dushe icyumba cyaho bogera cyangwa na kera abantu bacyogera inyuma y'ibihuru yego ukagira ibyago ni nk'ibyago nikabyita ibyago ugakubita amaso mama wawe arimo koga biragatsindwa mu by'ukuri usibye ko wumva isi yakwasamika kumira sibyo urumva kubera kutinya kubera kumubaha urubaho ukadamutinya yego yibi kandi usibye nama wawe nase kubyara nuko buriya bizatuma ngaruka no ku miganire ariko hari abandi bo amubwira ngo bro uwo ni kamenyero kandi kamenyero ibyo yakoze avuga ngo nanjyemo ngo bro uwo ni kamenyero kandi kamenyero undi arahunga akajyayo ngiyo kugira ngo ataza kumenya ko narebye nanamubonye bivuze ngo hari bitinya wanze ukuze bitangiye gutatinya rero umuco wacu ntabwo tubigira uratinya bitinya ako kamenyero nibyo rero ndi guhuza kamenyero rero ibyo yakoze ni kuri discipline rero yego ya discipline iyo utangiye gukora ibidakorwa urugero niba uri umugabo ungana nanjye ukajya muri gare ku murongo uteze bisi ugatangira kurya injuga agena injuga musi injugu mumbabarire mugatangira kurya injugu ku murongo ku myaka mfite yego bakona akabombo bakanyungutara rwose woshya ari inkono y'itabi wa muco ntabwo ubukirimo na discipline ntekereza ko nabanyira yongera ngo bajya bikora ariko nta discipline irimo ushatse kuvuga ko nta discipline birimo mu Rwanda ari byo ukora bakavuga kana karenze kaniro ariko rero hagati aho gusa inzara ntiyazatwica oya ariga umuntu turatuna arya hari ku muhanda akenshi uzareba utatuntu barira mu bantu jagaraye nta n'icyo ndagufasha ariko wenda hari aho byo wasaba kuyirengera uri mu modoka ufite urugendo ushobora kubirira no mu modoka yenda gakeya ko niba unarya icyo kintu cyakurengera yego mbabarire ariko gufata utuntu turi aho ngaho kabona umuntu aragenda ipantaro ikora ku birenge ikibuno kiri hejuru yego ibira byose n'uburara cyane rwose umuco wacu ntabwo byemera mu muco ntabwo mvuze mu mategeko mu muco wacu ntabwo byemera kandi mu muco wacu uranenga yego reka nk'urugero ushaka gutera mu mudugudu yego ugasanga ufite imyitwarire mibi hehe mu mudugudu ariko nta n'amategeko ari buguhane bitewe n'ukuntu gusa wowe uko bakubona abantu bakagira uko bagufata ariko abantu bafite uburenganzira bakugaya ku muganda mu nteko y'abaturage yateranye bakakugaya uwo ni umuco biteganye nawe Andrew, ku bantu bakurikiye Bakunda TV ngira ngo murabona ko rwose byaryoshye ntago tuzabicisha irungu kuko tuzatarama nubwo abantu uko babibona ubu ngubu gutarama ni nijoro cyangwa ni amanywa mbere yuko nkomeza umuntu atarama ijoro gusa kera na kare gutarama byabaga kenshi nimugoroba abantu bakikutse imirimo yego bavuye ku murimo bakoraga bijyanye n'icyo gihe nibwo habaga igitaramo bagatarama akabamo imigenzo twahoze tuvuga inkera z'abahizi wa muco bakivuga urabona kera ntabwo bandikaga ariko barigishaga yego bigishaga bate rero ibyo biganiro yego mu gutoza ibiganiro habagaho n'itorero kizaba kindi kiganiro kayo ariko bya biganiro twaganiriye
niho batangiraga ubutumwa uko bagenda biganira bakagira ibyiciro by'abana ko bagenda bakura noneho bya byiciro ko bagenda babirimo ukamenya ngo ugende muri iki ni muri iki ni muri iki aho n'umuryango ako n'uyu munsi n'umuryango ubwo n'abana barataramaga ariko mu rwego rwabo mu rwego rwabo abana bagiraga abantu baganiriza nimugoroba bagasakuza bakabacira imigani ibintu nk'ibyo bikagenda bikura bikagenda naho abana bagera mu rwego rwaho bashaka kujya ku imyaka hari imyaka igenda iguha kujya mu kindi cyiciro yego niko kirabigezaga. Urakoze cyane rero nk'ubu ngubu natwe dushaka twavuga ko turi gutarama nabo dutaramanye ubu turimo turaganira turi kuganira urakoze cyane amaherezo bizarangira Bakunda TV twese tumenye umuco n'ururimi ndetse n'Ikinyarwanda abantu batanyumva nkaho ndi umuhanga cyane mu bintu by'umuco cyangwa by'ururimi ariko twese tubereho kugira ngo tugerageze dufashanye aho umuntu atezwe aho wanyibutsa ndetse n'abazagenda bakukiye ikiganiro bajya batwungura ibitekerezo badukosore tubiganiriza abandi buri muntu wese agire uruhare mu kugira ngo dusigasire umuco wacu tuganira rwose noneho dusigasire umuco wacu si uko ndi umuhanga muri byo cyane akunda umunyarwanda hari iby'ibanze ngomba kumenya nk'umunyarwanda nkabyubakiraho n'undi hari ibindi yandusha ariko nanone tugomba kugira uruhare wo kugira ngo tugarure abatannye urakoze cyane cyangwa twese twogutana urakoze cyane Andrew rero ngira ngo twasubikira ahangaha ikiganiro cy'uyu munsi ariko bitavuze ko tuhavuye burundu ko tuzakomeza tukaba turi kumwe n'abakunzi bacu ariko umuntu wese wadukurikiye ashobora kwandika comment hasi cyangwa se ubwo n'inyunguramagambo cyangwa inyunguramagambo ni uvuga ngo ashobora kuduha ibitekerezo cyangwa inyunganizi ashaka twunganira ashaka kuduha inama ashaka ibitekerezo ashaka kuduha ibitekerezo ukanda subscribe aho ngaho rero hanyuma kuri ako kantu k'umutuku ukandi ndetse na like unatange uyisangize ino video ku bantu bose badukurikiye. Hanyuma rero ubutaha tuzaba tuganira kuri byinshi ku rurimi nirwo tugiye kuba tuzabaganizaho ubutaha. Ntuzacikwe n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Nakagaruka nge yari Moses Value kuri Bakunda TV na Andrew. Murakoze cyane. Murakoze.